kwinyensebura byo nagera geza ubundi se kwinyensebura ne kwinyensebura nje ndumva ari umukino wo guturana hasi okay musore yo bro bakwitane wa inter christia from gisuna comedy ukora ibiki nyine nyine ibintu by'amakomedi kuri gisuna comedy tu tugiye kubaza ikibazo kimwe yo narebi witeguye kugisubiza ndagisubiza fresh akakanya ya ubyutse gutya ukaba perezida yo numvaze ngo perezida wiki ukaba perezida gusa wakora iki nahita nzamura abantu bakoresha YouTube cyano cyane cyane gisona comedy bari yonkorera kakanya ubwo waba perezida w'abantu bakina comedy yo okay we mukobwa uri umukobwa uri umugabo uri umusore ubu ni ubutunda ni ubuki nibyo ubona ariko nituza nituza ko ufite butoya nibwo imana yamaye bakwita nde banyita Nicole uvuye hehe mvuye mu kazi kose wane tugiye kubaza ikibazo kimwe akazi kose ni akaguteze akazi kose nyine ibyo akazi aka ariko kose ngiye ni ukuvuga ko nagakora hagiye ubwo babyita kwinyensebura nabyo wabikora kwinyensebura byo nagerageza ubundi se kwinyensebura ni ibiki kwinyensebura nge ndumva ari umukino wo guturana hasi tugiye kubaza ikibazo kimwe aka kanya ugeze mu rugo ugasanga barimutse wakora iki barimutse batakiba mu rugo kandi wasize bariyo okay nahita mfata fone nyine nkahamagara nkashakisha bazikuyeho bazikuyeho urumva nahita mpamagara imana ikambwira nkayibaza n'inzu bagurishije oya nahamagara imana kuko nimero yayo ndayifite okay ndumva ari buke we bakwita nde banyita fukati komedi bita fukati komediyani fukati ni igiki Fati nyine ni izina rya cano yaje mfite amafilime nimba ndi gukina aka kanya ngiye kukubaza ikibazo kimwe 200 gukuramo 34 hasigara kangahe 200 gukuramo 34 hasigara 166 cyaho we bakwita nde weyo ufite ababyeyi yego tugiye kukubaza ikibazo kimwe witeguye kugisubiza yego yego cyane aka kanya ugeze mu rugo ugasanga batatetse wakora iki ntabwo byoroshye we banakwita nani banamwita Peter Funnyman Peter Funnyman tugiye kukubaza ikibazo kimwe aka kanya ugiye kwambuka umupaka ugasanga ari narangamuntu ufite wakora iki ntakiyahura nkambuka ese ibyo usubije si nk'ibyo uriya mwana si umukopeye reka tukubaze ikindi si byo aka kanya uteye umukobwa inda urumva akakubwira ko wamuteye inda wakora iki namubwira namubaza ngo twabikoreye twari he nibyo usanze warabikoze kunyine ni ugucika ukajya heza nkajya nka Tanzania cyangwa mu Bugande Tanzania abayo nyoko twagiye we wananiwe abayo nyina wa nyina mugabo bakwita ndabona uri umurasta wa danje nitwa Kajumiro TV Kajumiro TV niryo zina ryawe ngiye kukubaza ikibazo kimwe ufite umudamu nawe ufite ntawe mfite urateganya kumushaka ryari mu myaka 6 iri imbere okay ushatse umudamu ugasanga yaranduye sida wakora iki namwirukana ibyo nibyo wakora nambabaze ntabwo byoroshye cyaho we bakwita nde kusa nk'ininja batoni comedian batoni comedian ni igiki ni cyano yanjye nyine ni cyano ngiye kukubaza ikibazo kimwe narimbaza si byo ubundi turu di rwanda yabereye he ibyumba mu mujyi ibyumba mu mujyi niho yabereye gusa yasorejwe he yasorejwe he ndaza kuhibuka ejo okay banyweye iki banyweye iki ugunge nyine ugunge imanura jipu oya ni ibindi bintu baba bavanzemo okay ngaho cyaho ni inzoga ariko we bakwita nde wayigenge kuramo ingofero kusa se nk'umujyanzoka umujyanzoka se oya ni umukoko umukoko yaya wayigenge wayigenge se ko tumuze mu mafilime nyarwanda wayigenge wayigenge buriya ndamwemera cyane nanjye nashatse kuba nkawe waramwiganye tugiye kubaza ikibazo kimwe witeguye kugisubiza yes ariko nta bihembo bihari nta kibazo n'ubuntu turabukorera murabukorera yes ubaye utereta umukobwa urumva ugasanga ari kumwe n'undi musore wakora iki
Umusore na umerera nabi tu. Umerera nabi gute se? Nyine dushushanyiriza wabigenza ute? Umusore mbaye mfite imbunda na murase. Umukobwa ukamukorera iki? Umukobwa se. Wamuhimbabaje? Oya. Nahita ko mutwara mu rugo. Ariko se ubundi ujya kwiyahurira umuntu ujya kurasa umuntu kubwo wasanze ari kumwe n'undi waramubyaye? Umubyara se. Urukundo uraruza ariko. Urukundo nirwo rwahuje papa wawe na nyoko. Ibyo bakoze nijoro nibo babizi kugera mbyumva.